Uwiteka agiye gusesekara agaragare hejuru y'ibyo byari bikubase. Uwiteka agiye gusesekara agaragare hejuru y'ibyo byari bikuvunnye umutima. Uwiteka agiye gusesekara mu buzima bwawe agaragare hejuru y'ibyo byari bikunanije. Shalom, shalom, bwoko bw'Imana. Twongeye kandi guterwa iteka ryo gushobora guhurira hano kuri ubu buryo tugiye kuganiraho kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Ndi Evangeliste Karara Sam, nkaba ari ngiye ugiye kuganiriza ubugingo bwawe ku ijambo ry'Imana, icyo Imana yashyize ku mutima kugira ngo dushobore kugira icyo twakunguka mu ijambo ryayo. Mbere y'uko rero twinjira mu ijambo, reka dusenge. Data mwiza, turagushimiye kubw'uyu mwanya uduhaye, urakoze kubw'ijambo ryawe waduhaye kugira ngo rituyobore. Turagushimira kubw'umwuka wawe wera utuyobora umunsi ku wundi, intambwe ku yindi. Rero twiragije uwo mwuka kugira ngo bari we udufasha muri kano kanya tugiye kuganiriza ubwoko bwawe. Iri jambo rifashe abo arigiye kuryumva, kandi iri jambo riradufashe twebwe turivuga, kuko ijambo ryawe ni inkota y'ubugi bwombi, rifasha urivuga rigafasha n'uribwirwa. Uze utuganirize muri iri jambo tugiye kuganira muri kano kanya, aba ari we mwuka wera udusobanurira kurusha ibyo dushobora twebwe kwisobanurira cyangwa dushobora kugerageza gusobanura ubwacu. Wowe uvugane n'imitima, kuko wowe ugera ibwina bwayo kurusha twebwe nk'abana b'abantu. Ishimwe n'icyubahiro bikomeze kuba ibyawe none iteka ryose mu izina rya Yesu. Reka twese tuvugiye ngo amen. Yesu ashimwe cyane. Rero nongeye kunezezwa nawe wowe udukurikiye aho uri hose. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe w'ijambo uvuga ngo igiti cyose data atateye mu buzima bwawe kirarandurwa cyangwa kirandurwe. Yesu ashimwe cyane. Hari ibihe tubamo bitandukanye, hari ibiti byinshi bijya bishibuka mu buzima bwacu, ariko ndashaka kubwira ko byose uko biri ntabwo biba byatewe n'Imana. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana riri muri Matayo 15 ku murongo waho wa 13. Haravuga ngo, arabasubiza ati, igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa. Yesu ashimwe cyane. Hari ibihe tujya ducamo ugasanga cyane cyane nk'abakristo hari imvugo twafashe, twadopse cyangwa se twihaye yo kuvuga ngo ibintu byose uko bije ubwo n'Imana niko yabishatse. Ukarwara ukaremba ngo niko Imana yabishatse. Ugapfusha ukamara abantu ngo niko Imana yabishatse. Ugasanga uribwa niko Imana yabishatse. Ugahora uri mu bintu by'imikoshi n'ingorane, ugahora uvuga ngo ni uko nguko Imana yabishatse. Uyu munsi ndashaka kugira ngo nguhindurire imvugo, kuko hari itangazo nkufitiye. Ndashaka kubwira ko iyo mibereho ubayeho ntago ari ko Imana ibishaka. Hariho bimwe tubamo ariko atari ko Imana yabishatse. Ijambo ry'Imana tubwira ngo hari umubibyi wabibye imbuto ze ngo ariko asinziriye, igihe yari aryamye mu ijoro, ngo umwanzi araza ateramo urukungu mu masaka. Hari igihe ushobora kuba warasinziriye, umwanzi akaza agatera urukungu mu masaka yawe. Amasaka mvuga ni ayahe? Ndavuga abo bana bawe, abana wabyaye bose ukabarira kimwe, abana ukabaha inyigisho zimwe, ukabitaho mu buryo bumwe, ukabakunda urukundo rumwe, ariko ukajya gusanga harimo umwe wananiranye mu bana bawe, wagutesheje umutwe. Uyu munsi udafitiye igisubizo cy'ubuzima bwe, ko nta hejo he hazaza ubona. Umwana yakubereye ikibazo, warangiza ukicara ukavuga ngo niko Imana yabishatse. Oya, nawe wasohotse kujya gucuruza nk'abandi, ushora igishoro nk'icy'abandi, utangiza business nk'iy'abandi, utangira nk'uko abandi bose batangira, ariko iwawe nta mukiriya uhinjira, wikanze wafunze imiryango. Warangiza ukicara ukavuga ngo niko Imana yabishatse. Ndumva nshaka kubwira kuguha andi makuru, ubwo ntago ari ubushake bw'Imana ku buzima bwawe. Nawe warakuzurarerwa nk'abandi, none umaze kwinjira mu myaka imara kugera muri 40, ni wowe utarashaka muri urwo rugo. Ndashaka kubwira ko atari ubushake bw'Imana kuba utinze gushaka. Haleluya. Ndashaka kubwira ko atari ubushake bw'Imana ku mikosho uhura nayo, ku bibazo uhura nabyo mu buzima byose, ntabwo ari ubushake bw'Imana. Ukicwa
n'umubabaro ukasanga wahinduye amarira nibyo biryo byawe, amaganya niwo muganiro, niryo jambo ugira muri wowe, ubwo ntago ari ubushake bw'Imana. Barangiza ukavuga ngo ni ubushake bw'Imana. Oya, ijambo ry'Imana rirambwira ngo nzi ibyo nibwira kukugirira, ngo ntago ari ibibi ahubwo ni byiza, ngo ni ukuguha ibyiringiro kandi no kuguha ejo hazaza. Ntabwo ejo hawe hazaza hari muri ayo marira ufite uyu munsi, ntabwo ejo hawe hazaza hari muri ibyo bihombo bidashira by'urwungikane, ntabwo ejo hawe hazaza hari muri izo ndwara z'urwungikane zidakira, ntabwo ejo hawe hazaza hari muri abo bana bakunaniye bakuraza udasinziriye wibaza icyo uza kubakora. Abana bakuyobeye, nibo bari mu biyobyabwenge, nibo bari mu busambanyi, nibo bari mu za mageragere, nibo batwaye iwawa. Ubwo ntabwo ariho byo byiringira Imana iguteganyiriza mu ijambo ryayo. Ijambo ry'Imana atubwira ngo ngufitiye ibyiza, ntago ari ibibi. Umugambi nkufitiye ni umugambi mwiza, ngo nuwo kukugirira neza. Ibi yabibwiraga ubwoko bwa Isirayeli igihe bwari bwarajyanyweho iminyago. Umuhanuzi araza arabuhanura abwira ngo hari ibyo Imana ibabwira, hari ibyo Imana ibafitiye. Umuhanuzi Yeremiya arabwira ati oya, ibyo mwibwira sibyo, ndetse n'ubuhanuzi mufite ntago ari ko kuri, dore icyo Imana ivuga. Igihe cyose Imana yavuze ku bwoko bwa Isirayeli nigisozwa nikigerwaho. Imyaka 70 yavuzwe kuri Isirayeli nisozwa. Nzongera mbagenderere, mbakure muri icyo gihugu aho siyo gakondo yanyu, nzongera mbagarure. Uburetwa urimo ntago ariyo gakondo yawe, ubukene urimo siyo gakondo yawe. Hari igihe cyakuvuzweho, igihe cyakuvuzweho nicyuzura, Imana izongere kugarure, izongere kugenderere, yongere ikuzeho. Haleluya. Ntago iyo mibereho ari uzaheramo, ntago ari Imana igushaka kubamo, aho uri si Imana yakugeneye kuba. Ndashaka kubwira ko igihe gishobora kugera ukisanga nawe uri mu bunyage kwa Nebukadineza mu buryo bw'umubiri. Nebukadineza wabashobora kuba ari ubukene, Nebukadineza wabashobora kuba ari uburwayi, Nebukadineza wabashobora kuba ari ibyo bihombo mvuga, Nebukadineza wabashobora kuba ari urwo rugo rwakunaniye, Nebukadineza ashobora kuba ikintu icyo ari cyo cyose kikubase kitakuguye neza. Ariko ndashaka kubwira ngo icyo Imana yifuza ku buzima bwawe si ubwo bubata, si ubwo bunyage, si ayo marira, si ako gahinda, si uko gusuhuza imitima. Ifite icyo yakugambiriyeho, ahubwo igihe yakuvuzeho ni igihe gusa kitaragera. Buri giti cyose rero Imana itateye mu buzima bwawe, ijambo ry'Imana rambwiye ngo kizaranduka. Yobu yaravuze ngo hari ibyiringiro, ngo yuko igiti naho cyatemwe, ngo ariko imizi yacyo ikaborera mu butaka, ngo icyo giti gifite amahirwe yuko cyongeye gusukirwa amazi cyakongera gushibuka, ngo kikongera kandi kikamera. Aha ngaha ndashaka kubwira yuko igiti kiri mu buzima bwawe, ikibazo kiri mu buzima bwawe kitazanywe n'Imana, kidaturutse ku Mana, icyo ntabwo kizatemwa. Ijambo ry'Imana yambwiye ngo kizaranduka. Iyo cyaranduwe kirandurukana n'imizi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Icyo kibazo cyawe ntabwo kizatemwa, ubwo burwayi bwawe ntabwo bugiye gutemwa. Hari abene data bavandimwe bajya bavuga ngo umuntu yaba arwaye akavuga ngo Imana ikorohereze. Imana yacu ntabwo yorohereza umurwayi, ahubwo iramukiza. Ijambo ryayo rirambwira ngo yohereze ijambo ryayo rigakiza indwara zacu. Haleluya. Ntabwo Imana yohereza ijambo ngo rize ryoroshye indwara. Oya, nunasenga ntuzavuge ngo Mana nyorohereza kandi urwaye. Niba uri umurwayi uvuga uti Mana nkiza, kandi Imana iragukiza. Kuko igiti cyose Imana itateye, ikitaratewe na data kiri mu buzima bwawe, ntabwo azaza ngo agiteme hanyuma imizi isigare mu butaka nk'uko ijambo ritubwira muri Yobu. Ahubwo ijambo riratubwiye ngo icyo ngicyo cyo kizarandurwa. Haleluya. Uwiteka Imana arandura icyo kibazo kandi akirandurane n'imizi yacyo, kuko iyo gisigaje imizi mu butaka haba hari amahirwe y'uko gishobora kongera gushibuka. Ndashaka kuvugana n'ubwo bukene buri mu buzima bwawe. Ubwo bukene ntabwo ari karande. Ndagira ngo wowe ni wewe mukire, ni wewe mutunzi bazi wanyu, nawe uranga muri Kigali kandi ntago bicamo nk'uko bishaka. Ni wewe bahamagara iyo bashaka mitiweli, ni wewe bahamagara iyi nka zonye, ni wewe bahamagara iyi bibanza byatwawe n'abaturanyi kugira ngo uze kujya kwigenjinga mu bibazo byo mu muryango, kuko ni wewe muntu ukomeye. Wowe utuye i Kigali se, ni wewe muntu ukomeye bafite mu muryango, kandi nawe wabuzayo kwishyura inzu. Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo icyo kibazo rero cy'umuryango niyo karande y'ubukene mu muryango, ntago Imana ije kuyikata umutwe cyangwa ngo yiteme nk'uko tuvuga mu giti ngo kizatemwa, ahubwo ijambo riratubwiye ngo izakirandura, izarandura iyo mizi. Ibyo bibazo byaguteye, ibyo bibazo bigutesheje umutwe, ibyo bibazo bikuzengereje, ibyo bibazo bikuraza inshinga, ntusinzira, amasaha usinzira arabazi. Bagiye kukubaza igihe uba maso n'igihe usinzira, mbaza icyo mba maso kuko nicyo, mbaza icyo nsinzira kuko nicyo gitoya kurusha icyo mba maso mu buzima bwawe. Ntuhwema, nturuhuka, urakora cyane ariko umushahara ni muke. Umva, ibyo byose ntabwo biva ku Mana.
icyo Imana igushakaho kandi icyo umugambi Imana igufiteho ni umugambi w'ibyiza, ni umugambi w'amahoro, ni ukukugirira neza, ni ukuguha ejo hazaza, ni ukugukura muri ubwo buretwa, ni ukugukura kuri iyo ngoyi, ni ukugukura muri ayo marira, ni ukugukura muri ako gahinda. Yesu ashimwe cyane. Ni ukugukura muri ubwo buribwe bw'umubiri butarangira. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo Imana yakuremanye iyo ndwara, yakuremye uri uyitangaza kandi ukomeye. Ntabwo Imana yakuremye uri umuntu ucishijwe bugufi usuzuguritse. Icyo gisuzuguriro umazemo igihe kirekire cyane. Imana yamanutse kurandura igisuzuguriro muri wowe. Ntabwo izagukuraho kimwe ngo isige ikindi, kuko icyo gihe kizaba kitaranduwe. Iyo igiti kiranduye nticyongera kumeraho cyari kiri. Niyo mpamvu Imana ivuze ngo kitateye mu buzima bwawe cyose. Uyu mugoroba ije kukirandura kugira ngo nawe ugire amahoro. Uzi ko nawe rega kubaho neza byagushimisha, rega nawe guseka byakubera. Mwene data, nagira ngo nguhe ijambo ry'ihumure uyu munsi. Igiti cyose kiri mu buzima bwawe, imibereho yose iri mu buzima bwawe, nagira ngo nkumenyeshe yuko itavuye ku Mana, kandi kuva itaravuye ku Mana igiye kurandurwa. Yesu ashimwe cyane. Igiye gukurwaho mu buzima bwawe. Ibintu byose wibyitirira ubushake bw'Imana. Oya, hari umwanzi ujya utera imbuto, urukungu mu mbuto zawe kandi zari nzima. Uyu munsi uyu mugoroba ndagira ngo uzirandure mu ijambo ry'Imana, ndagira ngo uzikureho mu ijambo ry'Imana. Muri Zakariya 9:11-14 haratubwira ngo kandi nawe kubw'isezerano ryawe rihamwa n'amaraso, nanjye nkubonereye imbohe, nkubohoreye imbohe nzikura mu rwobo rutagira amazi. Reka dusubiremo Zakariya 9:11. Haravuga ngo kandi nawe kubw'isezerano ryawe rihamwa n'amaraso, nanjye nkubohoreye imbohe nzikura mu rwobo rutagira amazi. Yesu ashimwe cyane. Imana yiteguye gukurira imbohe zari zaraboshywe, ibyo byari byaraboshywe muri rwa rwobo rutagira amazi, mu rwobo rutagira ubuzima. Ubundi baravuga ngo amazi ni ubuzima. Hari ahantu ibintu byawe biboheye, ahantu hatari ubuzima. Hari ahantu ubugingo bwawe buboheye mu rwobo rutagira amazi, mu rwobo rutagira ubuzima. Ngo ariko kubw'isezerano nawe ufite kandi ry'amaraso, ngo Imana ije kukubohorera imbohe zawe zari ziboheye muri rwa rwobo rutagira amazi. Kuri 14 ngo kandi Uwiteka azahasesekara agaragare hejuru yabo. Haleluya. Uwiteka agiye gusesegara agaragare hejuru y'ibyo byari bikubase. Uwiteka agiye gusesekara agaragare hejuru y'ibyo byari bikuvunnye umutima. Uwiteka agiye gusesekara mu buzima bwawe agaragare hejuru y'ibyo byari bikunanije. Umwambi we uzagenda nk'umurabyo, kandi umwami Imana azavuza ihembe ijyane na serwakira y'ikusi. Umwami Imana ngo agiye kuvuza ihembe, ngo kandi umwambi we uzaza ugenda nka serwakira. Imana ihagurukiye kugutabara, irashaka gutera ibyo byaguteye, irashaka kurwanya ibyo byakurwanyaga. Umwambi w'Imana ugiye guhaguruka umeze nka serwakira. Hari ibyo igiye kurwana wowe wicecekere. Izo ntambara urimo ntago ari izawe. Izo ntambara Imana igiye kuzingejingamo yonyine, kugira ngo ishobore nawe kugukura muri ako gahinda, ishobora kugukura muri ayo maganya, ishobora kure muri ibihe bigagaye bimeze gutya. Ushobora kuvuga ngo isi niko imeze muri iki gihe, ntako twabigenza, ubu haje ibirwara, nta kundi twabigenza, ubwo niko Imana yashatse. Oya, iyi mibereho ntago yavuye ku Mana, iyi ni imibereho ya Satani. Ikizaza kubuza ubuzima bwawe cyose amahoro, ndashaka kubwira ko kitavuye ku Mana, kuko umugambi Imana igufitiye niko ijambo ry'Imana tubwira ngo icyo nibwira kubagirira ni ibyiza, ntago ari ibibi. Ntago Imana ishaka kuko urira, ntago Imana ishima yuko wowe uhora ari wowe ufite agahinda ibihe byose. Imana igufitiye umugambi mwiza kandi umugambi w'amahoro. Izi byo yibwira kukugirira muri Yeremiya 29:11 ni byiza. Reba neza ibihabanye n'ibihurimo, wireba nk'uko ibihe bisa. Ugiye kugendera ku bihe ukuntu bimeze, nawe ukagendera nk'uko ibihe bisa, uzaba uwomatanye cyangwa se wemezanya n'ibihe urimo, hanyuma nabyo ntabwo bizashobora kukureka. Ariko kugira ngo witandukanye n'ibihe urimo, kugira ngo witandukanye na situation urimo, kugira ngo witandukanye n'iyo mibereho urimo, witandukanye n'ubwo burwayi, witandukanye n'ayo marira, nuko wowe ureba ibitandukanye n'ibikuzengurutse. Yesu ashimwe cyane. Nukomeza kureba uko bimeze, nukomeza kubigenderamo nk'uko bihagaze, uraza kubiheramo. Igituma bivamo, igituma ushobora kubihindura, igituma ushobora kubihagararamo neza, nuko ureba bitandukanye nuko ibihe bivuga. Ntugendere nk'uko ibihe bivuga ngo nawe uvuge nk'uko bisa. Niba ari ukurira nawe uvuge ngo nanjye ndarerana namwe. Abantu bavuga ngo nta kigenda uti nanjye nta kigenda. Bavuga ngo turapfuye uti nanjye turashize. Oya. Niba bavuga ngo turapfuye uvuga ngo sinzapfa nzara. Niba bavuga ngo uri umukene uvuga uti sindi umukene ndi umukire. Haleluya.
nibavuga ngo uri impumyi si ubona uvuga uti Imana yampaye amaso ndabona, nibakubwira ngo ntuzakira uvuga uti nzakira kandi nzabaho namamaze imirimo y'Imana, imirimo ikora myiza mu isi y'abazima. Ibyo abaganga bakubwiye ndagira ngo uvuge ibihabanye nabyo. Abo ngabo ni raporo z'abaganga, ariko hari raporo y'ijuru ivuga ku buzima bwawe. Ibyo situasiyo ivuga, iyo ni situasiyo y'abisi, ariko nagira ngo wowe utandukane n'iby'isi ivuga n'iby'imibereho ivuga, wowe uvuge langaje y'ijuru. Iravuga ngo ngiye nzabaho kandi nzakomera. Haleluya. Ibyo ngibyo uko bisa kose ndagira ngo wowe uhindure imvugo, uhindure imyumvire, uhagarare mu ijambo ry'Imana gusa. Nubwo uri mu gihugu cy'ubunyagano, igihe cyose ubwoko bwa Isirayeli bwakiriye ijambo kandi buri mu gihugu cy'ubunyagano, twaje kubona ijambo ry'Imana ryongera kandi ribagarura. Ngo igihe yagaruraga Abisirayeli bari barajyanyweho imbohe, ngo bari bameze nk'abarota muri Zaburi 126. Rero ndagira ngo nawe uhindure imyumvire, ishyerezo uzanimera nk'urota mu buzima. Ubu ndabikubwira ukumva bisa nk'aho ari ibintu bidafatika, ariko hari ijambo rije guhamiriza ku buzima bwawe. Icyo giti kiri mu buzima bwawe, iyo mibereho yatewe mu buzima bwawe ije kuranduka, kugira ngo igitondo kimwe nawe uzavugiye ngo igihe nanjye nasubiraga mu buzima nkongera kandi nkaseka, nkongera kandi nkishima, nari meze nk'urota. Rero Imana iguhumurize, Imana igukomeze, kandi utsikame ku ijambo ry'Imana. Niryo ryonyine rifite igisubizo cy'ibihe urimo kurusha ikindi kintu cyose wakwishikamiraho. Nicyo kizarandura ibyo biti byose biri mu buzima bwawe bitatewe n'Imana, hanyuma ukaba amahoro. Murakoze cyane kudukurikira, kandi murakoze cyane kwakira ijambo ry'Imana. Reka dusoze dusenga. Data mwiza, urakoze kubw'ijambo ryawe. Ndagira ngo nkwereke uyu mwene data uri mu mibereho imugoye. Ndashaka kwereka uri mu bitaro urwaye. Ndashaka kwereka uri mu nzu y'imbohe wumva iri jwi muri kano kanya. Ndashaka kwereka uri mu bibazo bitandukanye urimo kumvira ijwi muri kano kanya. Ndashaka kwereka uri mu ngorane z'ubuzima. Ndashaka kwereka uri ku mavi asenga, ariko ategereje igisubizo kiva kuri wowe muri kano kanya. Umugenderere, umurandurire buri kibi cyose, buri giti cyose cyatewe mu buzima bwe ariko kitavuye kuri wowe, kiranduke mu buzima bwe, kugira ngo nawe azamure ibiganza avuge ngo nabonye Imana. Waravuze uzaduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo natwe tuzahumurize abari mu makuba yabo yose, ngo tubahumurishije ihumure twahawe n'Imana. Rero natwe Mwami mwiza, dusengeye ubu bwoko bwawe, sengeye aba bana bawe, kugira ngo bahumurize mu byago n'amakuba yose baba barimo muri kano kanya. Kandi ukomeza bari batentebutse, uwumvaga acitse intege, uwumvaga atakiryohewe n'agakiza, uwo wese umugenderere, umurandurire buri giti cyose kiri mu buzima bwe kitatewe nawe, kugira ngo ashobore gushima izina ryawe, yongere kumva umunezero w'agakiza, kandi yongere gushima Imana mu buryo ubwo ari bwo bwose, mu izina rya Yesu. Amen.